Ishuri ryatangiye mu mwaka w'1993, ritangiriye i Kabgayi. Noneho igihe kiragera, ibyabaye mu Rwanda natwe byatugezeho, ndashaka kuvuga Jenoside yakorewe Abatutsi muri 94. Biza kuba ngombwa yuko iri shuri ryongera kubura umutwe muri 97. Icyo gihe rikimara kubura umutwe, ryahise riza ahangaha. Ryasuye hamwe ryabaga igihe gitoya, noneho bahita baryimurira ahangaha mu 1997. Ishuri ryacu muri iyo myaka yose rimaze, hagiye hagaragaramo ibintu byinshi byakozwe, yaba ibijyanye n'uburere, yaba ibijyanye n'uburezi, yaba ibijyanye n'imyigishirize n'umuco na siporo, byose ukabona ko byagiye bizamuka uko iminsi yagendaga yicuma. Hari n'ibindi byakozwe bijyanye n'imyubakire, ayo mazu mureba, ni ibikorwa byinshi. Murebe namwe, abantu bavuye ku banyeshuri 84 mu 1997, tuba tugeze kuri 846 cyangwa se na 5 muri uyu mwaka turimo ubu ngubu.